Ikiraka cya Sankara cyarize, ntimukagikinishe na cya Junior. Abantu baragenda bakiturira mu byaro, ugasanga umuntu yaratuje pipi. Sinzi icyamuzanye mu mujyi, nyakwicwa n'uburoro cyane. Imbaraga se yajyagahe? Urebye ukuntu ateye, afite ijigo rimwe ku isura, ahandi nta jigo rimwe. Inde? Vuga cyane, ntabwo numvishe. Nuko hari abantu ureba ukavuga ngo uyu yajyagahe? Akwiye kuba acukura imisarani mu byaro, akaza mu mujyi. Pipi niwe mvuga nke cyane. Ubu yari kuba ari umudahamba nahamba abantu. Yani kijya cyiza cyakubita na sare yuzuye, ngo aba bose bapfiriye rimwe naba nkora. Yari gicunga abantu hano, bajya gicukura imyobo ngo iki cyasangara cyo nimukireke, cyifitiye amajigo yombi, nta kibazo. Zutse ngo nongere nkice bwa kabiri, cyangwa iyo umuntu apfa akagaruka, kuyo ni umwica n'umuzimu uzawiciremo. Hari imizimu twibeshya akaba ariyo yaje, tukajyaho n'abana. Hari umuntu wambwiye ngo yakuza baramuroza arapfa, ngo bamurogera icyango, ngo ejo bundi mu Nyamirambo narabanje ndiruka, nzi ngo nakazemo, kandi yakuza n'ubusanzwe asa na rutumivu. Nabonye asa nabi, ndavuga ibi ni iki, ibi ni iki? Ah, buriya yakoze yaragarutse n'i Nyamirambo ngo bamushyiremo kanyukumve, kandi akunda gutega hari Matimba nimugoroba, atanga 5 ngo bakamugarurira. Tugaruka muri wa murwa umwe bavugaga ko agakobwa abo. Ubundi nta mubosi ugomba gusa nabi. Abantu basa nabi ni abantu nka ba Didi n'abayakuza. Igihe ntatinya kugenda muri bodaboda muri Nyamirambo bamureba, ukamenya ko rwose yakasiriwe. Kuza nawe nuko waba ameze nka rutumivu. Nta mubosi ugomba gusa nabi. Ibyo ni ingero zifatika, mujye mureba yanga. Biteye akababaro abantu bakangiza umwuga w'umuntu ngo nuko yagiye i Burayi. Nagarutse sha, nibajya kubyinira mu magunira barakapfa. Abakobwa beza ntibakishyure muri The One, ndabizi se ni ingunguru, ni ingunguru. Abaza bahirimanga bajya bishyura. Hari igikorwa cyiza rwose, ukabona kirihirika, wagira ngo ni ikigunguru kirimo gutembera ahantu. Ntabwo mututse, murasa ibyubaye, ariko ntabwo ari uyu. Iki kizanye iduka bagendana cyane gupfa, narumiwe. Yewe, ni wa mukobwa. Ikindi gifite cya kibya bindi ngo ni ikarito. Iki ubuzima bakaba bagenda. Abaswa bakwebye imisoro ya gavumenti, baragenda bashinga amaduka y'amakarito, birirwa bayazengurukana. Gavumenti yacagusoresha kikinyabya inyuma. Bastards. Abaswa, bastards. Bastard ni umwana uta ise w'umuntu iyo atazwi bamwita bastard mu Kinyarwanda. Ubwo ni iki harya? Nuko abenshi hano muri Matimba rwose, abakobwa basigaye babyara hano Matimba basigaye bameze nk'umwavu, ugasanga umukobwa afite utwana turindwi, yatubyaye icyumweru kimwe. Ese base ni bande? Ngo ndibuka na Nkongore yarimo muri iyo kipe, atazi umwana wariwe. Yibuka ko ari amakipe mbuyi twiti wa Nyamagabe, ndavuga wa Nyamagabe na Bitoko. Bitoko yararenganye shahu, Bitoko yararenganye, aho ugeze hose usanga bamuzi. Mugenzi wabo bageze aho hava mu muryango, ntawe akigira. Uyu mukobwa arimo aririza nk'ushaka umugabo. Buriya abantu buriya nk'icyakugira gutya kegererwa n'ikigabo kimeze nka pipi, ngo urebe niko ihangane, sicyo kivuga, wagira ngo gifite amakara ashyushye kiri mu kanwa. Ihangane, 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 buriya ibintu byose utarya. Ndavuga pipi nyakupfa, avuga amagambo menshi sha. Uramuzi nawe ya data we, yakubwira ati indege ejo tuzayikora, njyewe ubwo ngiye gukora muri kamera iguruka mu kirere ikagenda nka rokobuteri, ngiye gukora filime ndusha iyo Yanga yakoze. Imodoka nzagura ntimeze nk'iya Yanga, kandi ukagendesha igitsi cyarabyimbye, umufuka urasohoka, umufuka mu gitsinziro nyakwicwa n'ubururu warasohotse. Akakubwira ibintu nka miliyoni. Abagabo baryamye zaryamye nawe, hey, uzi ko buriya wagira ngo bari iwabo sha, kandi banyoye inzoga. Target ubu ni mbi. Umusinzi arimo gufata target, ashobora kuba apima hano ukareba hakuno bikakuyobera. Mubonye ukuntu mbigenje, ni nk'abanyamirari. Cya pipe ejo bundi nagifashe kirimo gutereta umukobwa afite imirari. Igikobwa kirimo kwishyuza pipe amafaranga ngo mpereza, kandi kirareba inaha kaho kari hakurya. Filime iri aho. Umuntu kumbe batangira nabo kwibaza. Nta musirikare uryama, mujye mumbaza twebwe, ndakubwiye aho twaciye mu matanura yaka umuriro. Niyo mpamvu kuvuga ba pipi bayakuntorye bariya ntabwo bagenda mbifitiye. Umuntu yaciye mu itanura ryaka umuriro mukagisha izuba ngo ryatse cyane. Esye usubuye. Hey! Ubwo. Ubwo narabutwaye, ariko ugira ngo reka yewe, urumva, reka nicecekera, ahubwo reba filime kicwe n'uburofa. Hey! Bazanye za jeep na za cross country. Izo modoka ngo ni amajipe, ntabwo imodoka zose ari amajipe. Jeep ni imodoka yitwa jeep, ni nayo yitwa jipe. Izindi ni imodoka ndende nk'uko bisanzwe, ntabwo zitwa amajipe. Kumbe uko birimo kwigaba abantu hariya babibonye kare. Ubu bazanye madamu mu ruturo, bamuhondaguye sha, dore ibikomere. Bareba mugendana ijoro ryose, bamukurunze. Иди, найди своего дружка. Genda ushake umugabo wawe. Ariko mana, aba bana bagiye kumarana nk'abacyagihe. Mukire yazanye abapagasi, amafaranga si ikintu. Ni nkanjye nyiri kubabwira iyo ni waje ukamfasha koko. Umukobwa uzi ufite amenyo menshi mu kanwa, baje amenyo yose aragaragara. Bamuhondaguye, ikigabo kiri hariya si gutya. Bamenya ko bagiye kumwe wa mukobwa bafungura urinjira. Ariko koko chéri, buriya wowe ukapfa. Chéri nguwo yaje yiruka, ni rwa rwa muruturu rwaje kwiruka, bimenya ko rugiye kwivanga bakarurasa. Urajyayo wowe ukapfa, bugaruka umukobwa apfa wenyine. Abakobwa si nk'amatagisi yatwegera rimwe, ntibusiga ugategera uzabona undi, wowe ukapfa. We reka agenda agiye. Ariko chéri, wowe ukahamba, we bagiye kumwica, yapfuye. Ubu mubare nk'umupfu. Oh! Kabiri hano. Mana! Abanyamijinya babaye benshi, hari undi biciye umugore, umugabo nawe fatiye imbunda. Nibagera ku bana bawe Пиздец. abana bapfa mukaba vuba vuba. Yarajya gushaka ikigabo Gabo! Kwata, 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 ayiwe! Gasi, yajyagaye. Pfu yatishyuwe, ibi byo ni iki? Ibintu by'ibirarane ni ikibazo. Niyo mpamvu abapagazi ngiye mbishyura kare. Yaba bose bankongoro uzababaze, bacongo bariya bari ku muryango. Ba Oscar urugingo rw'impeke uri nuka nk'isekurume ishaje. Nayo kuzana namwishyuye buriya nuko kanyambuye kakagenda, ndavuga agenda uzapfa utyo. Yakuzagiye andimo imyenda ibirarane. Reka dana nakabwiye yakuza ngwino upfa, ujye upfa kubyinira abantu mbere yuko mbere mbasobanurira kati yanyishure inzara imeze nabi. Arahani yagenda atyo, ndavuga agenda uzarya n'umuswa. Yakuntoryi asigaye atinya naho undi. Ya mudamu apimye habishaho, ubonye ahantu apimye, ubonye ahantu apimye. Y'abagore shani babishaho. Ya data we, yewe data we, hariya hantu nubwo utapfa, yewe ya data we, oya, hariya nubwo utapfa urapfa. Ushobora no kuguma uri muzima ariko warapfuye. Urebe do. Sinzi ibintu biturika, ntabwo mubonye amaraso arimo araturika akava ari menshi, haba huzuyemo ibintu by'amaraso. Mbega umugore, mbega umugore wo kaco! Abagore barakapfa gusa, atari bose, umukecuru wanjye atarimo n'umugore wanjye, abandi barakapfa. Hey! Murutu nibwo yaramuhabuye. Siba wambwa we nawe. Imbwa yarambiwe abana b'abantu baje bavanga bivanga no mu bana b'imbwa. Imbwa zirarambirwa zibonye abana abantu bazivangamo. Aha n'abantu mwabaye mute ko twivanzemo abana b'imbwa? Hey! Umwana w'imbwa ra. Twiyamye abana b'abantu. Imbwa yababonye baryanye kuva kare, irabona nabo bashaka kuyirya.